Ikaze mu gice cya gatatu cy'inkuru ya Linda. Nkomeza gushimira mwe mwese mukomeza kutwandikira. Ubushize aho twagarukiye, Linda yifuzaga byibuze umuntu wajya umuganiriza bisanzwe kuri telefone. Muri iki gice cya gatatu, bwo biteye ubwuzu n'amatsiko. Nyuma, nakomeje ubwo buzima butoroshye na gato, agatima kaje kuza biba ngombwa ko nshaka indi nimero nshyashya. Nandukuye ama nimero yose y'ingenzi, mbega yayandi nashoboraga kuba nagisha inama. Ni ukuri nari nkiri muto cyane, namwe mutekereze ko aribwo nari ngize imyaka 24 gusa. Ubwo namwe mwishyire mu mwanya wanjye, nibajije niba ndi umugore nk'abandi cyangwa nkiri umukobwa wenda ibitandukanye akaba ari uko nabyaye gusa. Nagendeye ku muco ndifata bihagije, ariko ndareba ngasanga igihe ari ikingo mungire inama ku buryo namwe namenye icyo nakora kuri ubu. Nomero nshyashya mfite kuri ubu noneho ndisanzura, byibuze nkavugana n'abo mu rugo, abavandimwe, inshuti na bagenzi banjye, yewe n'abo byibuze twiganaga muri kaminuza. Nanjye narakunze nubwo bitampiriye, ariko ubu ngiye gusenga nshyizeho umwete kandi nizera ndashidikanya ko nzabona umpoza amarira yose narize. Gusa mutabyumva mutya, ndacyari mu rwanjye nubwo meze nk'aho ntarwo mfite. Mu minsi yashize naganiriye n'umumama uzi ibyanjye byose, angira inama yo kwicara nkaganira n'umutware wanjye mu gihe avuye muri misiyo. Namubwiye ko ntako ntagize. Gusa ngo ikibazo mfite ni uko ampoza ku nkeke, yewe nkarara nkubitwa, nkibaza icyo naba narakosheje nkakibura. Nyuma umugabo yaje kuva mu mahanga aho yari yaragiye guhahira. Nubwo njye ntacyo njya mbona, ariko ndabizi ko Imana izagera ikamu umutuzo nk'uko mpora nyisenga. Ubwo umugabo yazaga mu maza ya mbere, yaje mbona yarahindutse, mbona afite urukundo rwose, ariko nyine n'ubundi ntikiburira kamahane. Nyuma twaje kwicarana ambaza amakuru yo mu Rwanda, mubwira ko ubusanzwe nta kibazo ariko mfite amadeni hanze, kubera rimwe na rimwe wasangaga nta mafaranga nabonye yo gukemuza ibibazo byose nahuraga nabyo. Yahindutse nk'inyamaswa, mbona ijuru rirangwiriye. Icyo nihutiye kumubwira ni uko atandukana no kongera kunkubita, kuko nari naramenye uburenganzira bwanjye nk'umugore. Namubwiye ko niyongera kunkubita rwose nta kuzuyaza ndi bwitabaza inzego z'ubuyobozi. Ibyo yarabyumvishe, anyumvisha uburyo ndi umugore mubi, ko yoherezaga amafaranga nkayapfusha ubusa. Mubaza ko ntibyibuze yaba yaranyuzwagaho ngo wenda koko ndebe ko naba narabaye umwasama maze arya indimi. Mu by'ukuri nta faranga na rimwe nigeze mbona, n'utwo nabonaga tumuturutseho wenda nayo mushiki we yabaga yamfuye isoni agapfa kunagira yumva ko nshonje akayanyoherereza, nabwo ari nko kuyanjugunya mu maso. Niba abandi harimo baryohewe n'urukundo, njye nabyo nabonye pe. Nubwo yagarutse avuye mu kazi nabwo sinigeze mubona cyane, kuko rimwe yabaga ari mu rugo, ubundi ugasanga yagiye akamara amezi runaka atandatu yajya kuzura akagaruka. Gusa noneho byose nabibwiye ubuyobozi bushinzwe abagore, kuko nabonaga ndimo kugenda niyica cyane, kuko umutima wanjye wari ugiye kuhashengukira. Nyuma naje guhabwa umufasha mu by'amategeko uzamfasha kugarukana uburenganzira nakomeje kugenda mbura iminsi yose yari ishize. Ubwo twaraburanye, umugabo agaragarizwa ko yateshutse ku nshingano z'urugo, yewe njye nagaragaje ko rwose nta mutungo we nkeneye, ahubwo wenda ibyo nemererwa n'amategeko nk'uko twari twarabisezeranye. Njye nsaba ko iyo mitungo yakwandikwa ku bana twabyaranye kugira ngo babone ikibatunga, dore ko umukuru yari afite imyaka 5 gusa. Ubutabera bwaradukiranuye, ndemera ntangira ubuzima bushyashya bwo kwitwa umugore watandukanye n'umugabo. Nk'uko nabibabwiye mu buhamya bwanjye bwabanje, rwose ntabwo nakabaye narahuye n'umuruho nk'uwo nahuye nawo nkurikije uko ndi muto mu myaka. N'ubundi ndashima Imana ko ndi muzima,
kandi nta kindi kibazo nahuye nacyo. Inkuru yacu ya Linda ikomereje inyuma y'imyaka ibiri Linda atandukanye n'umugabo. Linda yakomeje agira ati: "Nabonye umwanya uhagije wo kongera kwiyondora, numva se nk'utangiye kuzinukwa gukunda. Ariko abaganga baza kungira inama, ubu numva naragarutse ku murongo. Nk'uko nabibabwiye, ndakunda ntizigama pe. Naje kujya gutembera n'abana banjye, dutemberera ahantu ku mazi, igisenyi, kuko abana banjye nashakaga ko mbaremera ibyishimo, bakibera mu byishimo, ibyo batabonye ari bato, byibuze mu bushobozi buke nari mfite. Nkabasha kubitaho mu buryo bwose bushoboka. Naje kuba ndimo ndakina n'abana ku mucanga, ariko hakaba hari umuhungu nabonye ko yakomeje kunyitegereza, ariko nanjye nkabona hari aho munsi. Kumbe simenye ko ari Rwema twiganye mu mashuri abanza. Hari hashize imyaka myinshi cyane tutabonana, twaherukanaga turi abana. Uwo Rwema tukaba tukiri abana, twarakundanyeho binyo bya cyane. Nasanze ari umusare atwara ubwato mu Kivu, yakira ba mukerarugendo, abatembereza kuri gaz methane, ndetse n'abasobanurira iby'imipaka yo mu mazi agabanya u Rwanda na Congo. Sha, yaranyibwiye ntabeshye, nabonye yarabaye mwiza kuruta uko yari ari kera. Uko twari tumeze tukiri abana, yambajije niba abo bana turi kumwe ari abanjye, mubwira ko umwe ari imfura undi ari ubuheta. Byaramushimishije cyane, yahise ambaza impamvu ntazanye n'umugabo. N'ikiniga amarira azenga mu maso, nibutse koko ko twakabaye twese twatemberanye nk'umuryango. Amarira arashoka. Yaraje amfata mu gituza, atitaye ku bana, antwara hirya ku mucanga, ambaza ikibazo cyabaye, niba umugabo yaritabye Imana. Ambwira ngo mubabarire niba yankomerekeje. Namubwiye ko ikibazo atari uko yapfuye, ahubwo mubwira ko twatandukanye hashize imyaka ibiri yose. Byaramubabaje, nyine mbona asa nanone nk'aho ahise agaruka vuba. Yagerageje kumpoza, ariko akomeza kumbwira amagambo meza, nkumva asa n'urimo kugenda yigarurira umutima wanjye. Yaradufashe njye n'abana, adushyira mu bwato, adutembereza muri Kivu, ariko abana bakina, ubona koko ko baryohewe. Ibyishimo by'abana byatumye nanjye numva nongeye gufunguka umutima, ndetse Rwema numva agasa nk'aho atangiye kunjyamo, nubwo ntacyo yari yambwiye. Rwema yarageze mu myaka 30, ubwo ibyishimo byo ku mazi byarashoje, turongera turataha, ariko duhanye nomero. Ninjoro ndyamye nifuzaga ko Rwema ari we watera intambwe akampamagara, yewe wagira ngo yarabyumvaga. Nta minota yashize atampamagaye. Nagiye kumva numva telefoni irasonnye, maze mbona ni Rwema. Narigaraguye mu buriri kubera ibyishimo, maze nihagararaho mwitaba nk'uwari uri mu bitotsi. Linda, ngira nti halo Rwema. Linda, umbabarire niba nkwicuje. Linda, sha, ni ukuri n'ubundi nasaga nk'urimo kwicura, nakosa nari mukoze. Feel free. Rwema, yo, naringize ngo ndakosheje. Mwageze mu rugo amahoro? Linda, sha, twagezeyo amahoro, kandi wakoze kutubanisha. N'abana bishimye cyane ku buryo nanjye ubwanjye byanejeje kuba banezerewe. Rwema, yo, sha, ni byiza pe. Rwose nimujya mugaruka mujye mumbwira, nzajya mbitaho, kuko nanjye nta kibazo na kimwe bintwaye kubitaho pe. Linda, yo, sha, nukuri urakoze cyane cyane, kandi Imana ijye iguha umugisha. Muri ako kanya ntarasoza kumuvugisha, yahise ambaza ati:
Igice cya gatatu cyarinda gishoreje aha. Komeza ubane natwe mu biganiro bijye bitandukanye tubagezaho ndetse ubwire inshuti n'abavandimwe batarakora subscribe kuri Street TV Rwanda ko bacikanwe. Bayikandeho ndetse bakane no kukazogera. Ibice bindi byarinda biracyakomeza ndetse nawe ushobora kuduha ubutumwa unyuze kuri Facebook Street TV Rwanda cyangwa kuri WhatsApp 073 042 5 78 cyangwa se ugisura Instagram yacu Street TV Rwanda. Ndibategurira inkuru ndi Imanira Jean Paul. Tuzabane mu bice byarinda by'ubutaha.